kuko hari umuntu azayabwira umuntu w'Imana ikibazo akavuga ati ibyo biragatsindwa ntabwo uzabikira. Oya, Imana yatugiriye icyizere, biradusaba kongera amasengesho kugira ngo natwe dukemure ibibazo. Kuko ngere maramutse mu izina ry'Umwami wacu Yesu, ifuriza mugoroba mwiza. Tugiye kuganiraho iri jambo ry'Imana. Kansenge rero hanyuma dukomeze kumva, dukomeze kumvira, dukomeze guca bugufi. Icyubahiro kibi cy'Imana. Data mwiza w'icyubahiro, ndagushimye nanone uyu mwanya umpaye mwiza tugiye kuvuga ijambo ryawe. Byanditswe byera byahumetswe nawe, bigira umumaro kwigisha umuntu no kumutoza no kumukosora no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse. Nibyo twifuza mwami, kugira ngo ribe muri twe rigwiriye rifite ubwenge bwose. Bana nanjye rero abakomeza gukurikiranira ijambo, kandi Uwiteka icyubahiro cyawe ko nta wundi muzagisangira gikomeze kuba icyawe. Magambo yose mvuga, ubuhamya byose bigiye biguhesha icyubahiro mwami. Genshishwe bugufi rwo hejuru, weshubije icyubahiro kugikwiye nyagora ku ngoma. Nanjye mu mugaragu wawe mwiza, izina rye rishyirwe hejuru, kwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Tudatinze rero, mutwe w'amagambo tugiye kuganiraho uyu mugoroba uravuga ku kurenganurwa. Kuko itorero ryacu rya Zion Temple dufite iyerekwa turimo guhabwa n'intumwa Dr. Gitwaza. Uku kwezi rero, muri uyu mwaka w'ingororano, muri uku kwezi ni ukwezi ko kurenganurwa. Nibyo ngiye kuvugaho rero. Twumva iki ijambo ry'Imana rivugaho kurenganurwa. Ushobora kuba warahuye n'ibibazo n'akarengane gatandukanye, indwara, abantu, ibintu nk'uko umuntu aca muri iyi si nyine bimeze, ariko turaza kuvuga ku kurenganurwa rero. Hanyuma kandi ijambo ry'Imana rikurenganure mu izina rya Yesu. Turagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ibice 30 n'umurongo wa 6 wonyine. Zaburi ibice 30 n'umurongo wa 6. Aba turi bwinjirane twanzitse twumva ijambo ry'Imana, muhabwe umugisha. N'abazakomeza kurikurikirana nk'uko musanzwe mubizi, namwe muhabwe umugisha n'Uwiteka kuko ari mu ijambo rye. Rero dusome 30 umurongo wa 6 Zaburi. Haravuga ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato. Hano haravuze ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato, ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Haleluya. Iri ni ijambo rikomeye ngo ongera risubiremo twumve. Kuko uburakari bw'Imana ari ubw'akanya gato, ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Inshuti yanjye unyumva, Bibiliya yavuze ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Kandi ngo uburakari bwe n'ubw'akanya gato, uburakari bwe n'ubw'akanya gato, ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. Nagira ngo rero wihangane ko ngiye kuvuga hejuru yo kurenganurwa, hanyuma turagenda tuganira, umwuka arakomeza kudufasha kandi biragenda neza. Reka rero turebe, gutanga ingero ku bantu babayeho muri Bibiliya. Barasa naho uyu muntu tugiye kuvugana nawe umupfakazi, arasa naho nawe yahuye n'akarengane gakomeye kandi katamuturutseho. Hariho akarengane gashobora kuza kataguturutseho, hariho akarengane ushobora no kwizanira nawe ukiteza ibibazo, ukajya ubyita ko warenganye kandi ari wabyikururiye, ariko byose biva ku mubi. Turashaka rero kugira ngo turebe mu Bami ba kabiri ibice 4, rero ku murongo wa mbere tugeze ku wa 7. Turahasanga urugero rw'uyu mupfakazi wahuye n'akarengane, hanyuma tuze kumufatiraho icyitegererezo kugira ngo niba nawe warahuye n'akarengane, Imana ikurenganure mu izina rya Yesu. Ko turimo kwigisha ko turi mu kwezi ko kurenganura kandi tubyize. Dusome abana 2 kandi guhera ku murongo wa 8 ngo umutwe waravuga ngo Elisa akize umupfakazi umwe yari arimo. Yego. Bukeye umugore umwe mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa, aramutakambira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye. Urumva hano harimo haraboneka umugore
w'umupfakazi harabonekamo na Elisa muhanuzi w'Imana. Noneho ngo uyu mupfakazi yaramusanze amushyira ikibazo, aramubwira ngo umugaragu wawe ariwe mugabo wanjye yarapfuye. kandi azi ko umugaragu wawe yubahaga Uwiteka. Abwira Elisa ngo kandi azi ko umugaragu wawe yubahaga Uwiteka. none umwishyuza araje. arashaka kujyana abana banjye bombi ngo bagire imbata ze. Elisa aramubaza ati none se nkugirene mbwira niba hari icyo ufite imuhira. baraciye aho ngaho we turaza kongera. Yesu ashimwe. Uyu mupfakazi yari afite abana, kandi uyu mupfakazi umugabo we yari yarapfuye amusiga aho ngaho. Kandi uyu mugabo we Bibiliya itubwiye ko yubahaga Imana, atasuzuguraga Imana, ariko yari afite umwenda apfata wishyuye, asiga ikibazo mu muryango. Ko nubwo harimo ikibazo yapfuye yubaha Imana. Yari afite abana, ibintu biramukomerana, ngo yabwiye subira ku murongo wa 3 twumve. Elisa aramubaza ati dore kuwa mbere nanone umugaragu wawe ari mugabo wawe. yamubwiye ngo umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye. none ubwo yapfuye rero, none hari ikibazo yansigiye. kandi uzi ko umugaragu wawe yubahaga Uwiteka. arabanza avuga tumenye ko umugaragu wawe yubahaga Uwiteka, urabizi. none umwishyuza araje. arashaka kujyana abana banjye bombi ngo bagire imbata ze. Umva, uyu mupfakazi agize umwenda umugabo yamusigiye, ari mu karengane. Ibintu birakomeye. Kera mu Bisirayeli iyo umuntu yabaga arimo umuntu umwenda, yarazaga akamufata akamugira imbata, agakora bakabara. Ubwo afite ukuntu babaraga bubyizi, yazageza igihe ibiguzi bye hariho n'ababagayo, kubera ko bagarimo imyenda minini bakazakizwa n'amategeko. Yacagaho imyaka 7 wenda barabarirwaga, cyangwa habagaho umunsi wa 50 wa yubile, hariho n'abagendaga bakabiyongiye. Kuvuga uyu mugore yari afite ikibazo gikomeye cyane. Yabwiye umuhanuzi Elisa, aramubwira ati umugabo wanjye yarapfuye yubahaga Imana, ariko yasizemo ikibazo cy'umwenda. Niba banka yendaga kumuteza cyamunara, ariko urumva byari bikomeye kuko ikibazo yari asigaranye, atakaje umugabo. Turi mu gihe cyo turavuga kurenganurwa. Umugabo yarapfuye asigaye mwenda, umwishyuza araje, umugore abuze ibyo yishyura. Noneho abana be bagiye kujyanwa mu bubata, kujya gukora kuba imbata, bakagukoresha. Umugore yarabizi ububata kuntu babaza, aterame imibare avuga ati umwenda ndimo ni ibibazo biremereye, abana banjye bazagenda bajye. Ubwo yagiye no kubaturanyaraguza, birananirana, ashakisha ikintu yagura arakibura. Nawe ushobora kuri mu karengane, ariko ku kwezi ko kurenganurwa kwa Gicurasi kwa 5 wizera Imana ikurenganure mu izina rya Yesu. Noneho uyu mugore aravuga ati ntacyo bitwaye. Noneho gasita umuhanuzi w'Imana hari Elisa, aragenda aramwegera, amubwira ikibazo, arabimubwira nk'uko tumaze kumva ijambo ry'Imana. Soma ahantu wari ugeze. Elisa aramubaza ati yaramubwira ati umugabo wanjye yarapfuye kandi yubahaga Imana, kandi umwishyuza araje, yasize umwenda ukomeye, ashaka kunjyanira abana kubahindura imbata. None ndabigenza gute? Noneho Elisa amubwira ngo iki? aramubaza ati se none se nkugire? mbwira niba hari icyo ufite imuhira. aramubwira ati mbwira niba hari icyo ufite imuhira. nawe aramubwira ati umuja wawe ntacyo mfite imuhira. umuja wawe ntacyo mfite imuhira, keretse agaherezo kutuvuta. komeza. aramubwira ati genda utire ibintu biri mu busa mu baturanyi bawe bose. aramubwira ngo ariko ntutire bike, maze winjirane mu nzu n'abana bawe, ukinge utwo tuvuta, udusuke muri ibyo bintu byose. Ikintu cyose uko cyuzuye ukibike. nuko amasigaho
nuko amusigaho yinjirana n'abana be mu nzu arakinga yinjirana n'abana be mu nzu arakinga bamuzanira ibyo bintu bamuzanira ibyo bintu asukamo nuko ibyo bintu bimaze kuzura abwira umuhungu we ati ongera unzanire ikindi kintu nawe aramusubiza ati nta kindi kintu gisigaye uwo mwanya amavuta arorera kuza haleluya hanyuma asanga umuntu w'Imana aramubwira ati genda ugurisha ayo mavuta yaramusanze arabimubwira ati ibibaye hano noneho ngaha ibyo umbwiye biraba aravuga ati neza bya bintu byose natiye ahubwo mbuze ibindi genda ugurisha ayo mavuta noneho umuntu w'Imana aramubwira ati noneho ngaho genda ugurisha ayo mavuta wishyura umwenda wawe asigara agutungane n'abana bawe izina ry'Uwiteka rishyirwe hejuru. Nagira ngo rero dusesengurire ijambo turavuga kurenganura. Uyu mudamu yarafite ikibazo kimukomere, nawe ushobora kuba ufite ikibazo kigukomere inshuti yanjye, waba uri mu ideni rya banki wizera Imana, waba nawe waratakaje umugabo cyangwa umugore ariko ufite ikibazo kikaba kirimo kukujyana mu bubata, kujya gukora, kujya kuba imbata cyangwa guterezwa ibyawe. Ntucike intege, haracyari Imana. Ntucike intege, haracyari Imana. Uyu mugore ahangaha haboneyemo n'irindi somo rikomeye cyane. Dukwiye kuba abantu bareba kure. Ejo natwe tutazasiga ibibazo mu miryango. Icyo wenda nzakigishaho ikindi gihe, ariko nkomeze kuri iyi nyigisho. Umurongo wa 4 urantangaza cyane kandi ukanezeza. Hariya soma umurongo wa 4 ngo binjiye mu nzu n'abana be. Maze winjirane mu nzu n'abana. Aramubwira ngo winjirane mu nzu n'abana bawe kandi utire ibintu nutire bike. Reka turebe uyu murongo icyo ushaka kuvuga. Muri uyu mugore yabwiraga abana bati karabaye bagiye kubajyana kubimba. Abana n'abakwibaza ukuntu ubwo urumva abana bajya gukoreshwa ububata, bari bamaze kuba abana bagaragara. Umugore yatekereza ko azasigara wenyine. Abana batekereza yuko nanone mama wabo ise yamubuze, bakaba bagiye kuba bakagiye kumusiga. Nukuvuga urugo rwari rucuza umwijima w'akarengane w'akababaro gakomeye cyane. Ngo ndaza kuvuga ayo magambo nawe uze kwitekerezaho. Ese ni ibiki urimo guhura nabyo? Ese ni ibiki birimo kukubabaza? Ko bivuze ngo kurira kwararira umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga, ninjoro wararurira mu gitondo igitangaza cy'Imana kirakomeye. Biravuze ngo binjira mu nzu, umuhanuzi ntiyajyamo, bajyayo n'abana. Buriya wenda bagiye bashidika yavuga batwatiye ibintu ariko babitiye. Ngo binjira mu nzu. Noneho kiriya gitangaza babonye igihe basukaga amavuta, tuvuta duke badusuka mu bintu batiye. Kiriya gitangaza ntabwo cyakorewe ho kugira ntabwo cyakorewe ngo gikorerwa abantu rusange bose. Oya, ahubwo iki gitangaza cyakozwe imbere y'uyu mupfakazi kugira ngo Imana yo mu ijuru imwereke imbabazi zayo n'ubuntu bwayo byo mu ibanga. Dasubiramo. Ntabwo iki gitangaza Imana yakoze kuri uyu mupfakazi n'abana be. Kurumva Elisa yarababwiye ngo mugende mujye mu nzu mwe mwikingirana hasi, nta wundi muntu wari uhari. Nshuti yanjye, ngomba gusobanukirwa iri banga. Niba wizera Imana, niba uri inshuti y'Imana, ugahura n'ikintu gikomeye, cyo ugira umwanya wo kumenya kuri kumwe n'Imana. Nta n'impamvu yo kuvuza induru ku musozi ngo buri muntu wese ugenda umubwira ibyawe. Banza ujye imbere y'Imana uyisenge, kuko iki gitangaza ntabwo cyari cyakorewe kugira ngo kibe cyarusangiye mu bantu. Iyo kibe cyarusangiye mu bantu, Elisa ari kumubwira ati tumira ibintu noneho byarakwara abantu, hamagara n'abantu babona ibitangaza by'Imana. Nimwe mujya mu nzu kinga, noneho n'abana bawe mugende mu kinga. Bagezemo noneho batangira gusuka.
buri kintu cyose basukamo cyuzura, bongera basuka mu kindi cyuzura, bongera basuka mu kindi cyuzura, bongera basuka mu kindi cyuzura, ibyo batiye byose. Ni ukuvuga byari ukugira ngo Imana, haleluya, Bibiliya itubwiye yuko umugore yahamije yuko umugabo we yakoreraga Imana, abibwira umuhanuzi, kandi apfasize umwenda. Noneho Imana, nushaka gukorera Imana, nushaka wubaha Imana nshuti yawe, uzakorera Imana, uzahura n'ibibazo, ariko Imana umunsi yagucingiranye mu nzu ahantu ikagusubiza, uzatangara cyane. Iki gitangaza cyarantangaje. Igihe bari mu nzu barimo gusuka amavuta, reba umubabaro hirya bari bafite. Ushobora kuba ufite umubabaro hariya hirya nawe, ariko umunsi winjiye ugahura n'igitangaza cy'Imana, uzahura n'umunezero mwinshi. Ndimo ndabishyira mu bwenge bwanjye nkareba umugore igihe yahamagaraga Eliya, agahinda kari kagiye kumuturitsa umutima, yari afite akarengane gakomeye cyane, ariko amaze guhura n'umuhanuzi w'Imana, mu yandi magambo yari ahuye n'Imana, amubwira icyo gukora, icyo gutira ibintu, amubwira icyo kujyana abana be mu nzu. None itegereze urebe barimo gusuka amavuta, ukuntu abana bari batangiye kurumva amavuta. Icyo gihe yaragurishwaga ari igiciro cyinshi, ukuntu bari bafite utuvuta dukeya bazi ko birangiye bagiye gupfa. None batangiye basutse mu cyambere kiruzura, bararebana, basutse mu cya kabiri kiruzura. Nakubwiye ngo iki gitangaza ntabwo cyari cy'abantu rusange, ahubwo cyari cy'uriya mudamu, kandi cyari gifite intego. Ni nayo mpamvu ijambo rikujeho nawe uyu mugoroba, cyari gifite intego yuko Imana iri bwiyereke uriya mupfakazi n'abana be ko Imana bakoreye atari bayani. Najya kubwira ko Imana wakoreye, niyo waba uri mu karengane, niyo abantu baba barimo kukurenganya, niyo iherezo uzahura n'ukuboko kw'Imana, kandi abantu bose bazabibona. Noneho uyu mumama rero reba barimo gusuka, barishima, babona biruzuye. Yabwiye umwana ati zana ibindi, ati nta kindi gihe ngo amavuta arekera aho ngaho. Asohokana ibyishimo, abwira umukozi w'Imana ati uko bigenza. Ahubwo ati none wowe nta kindi, fata amavuta ugende uyagurishe, nurangiza kuyagurisha wishyura umwenda wari urimo. Ndagira ngo murebe umudendezo Imana yagira ngo imwereke ubuntu bwayo n'imbabazi zayo. Kino gihe ku bantu bakoreye Imana, haleluya, ku bantu biringiye Imana, ku bantu bihanganye nibatakaze ibyiringiro, ku bantu bihanganye bakanyura mu karengane, bakorera Imana, basenga Imana, bubaha Imana, abandi babaseka. Igihe kirasohoye, igihe kirageze, Imana igiye kugukorera igitangaza kitari cyo kumugaragaro. Ikwinjiza ahantu igikore, noneho nirazi gishyira kumugaragaro, abantu bose babimenye. Igihe kirageze kuri abo bashiba, igihe cy'uyu mupfakazi cyari kigeze. Unabizi namwe abishyuza bazaga kumwishyuza, akavuga ati wapi nta yareba hirya. Iyo kugira ngo bigere ku rwego rwo kuvuga ngo umwishyuza agiye gutwara abana bajye kubimbata, ubwo byari bifite n'izindi nzego byanyuzemo, byasaga naho byarangiye hari agashungero kenshi, hari akarengane kenshi. Urumva, nagira ngo wihangane. Imana yagira ngo rero yere kuri mupfakazi n'abana be yuko ari Imana y'imbabazi kandi ari Imana y'ubuntu. Nagira ngo mbabwire ko twizeye Imana irenganura abantu barengana, irakurenganura mu izina rya Yesu. Mukarengane wahuye nako, turi mu kwezi ko kurenganurwa. Imana yanjye nkora ari kurenganure, ikugirire neza, ikugendere nk'uko yagendera uriya mudamu. Mbishurirwa aya magambo nari ndimo kumva nuzuye ubwiza bw'Imana. Reba umwishyuza waje ashaka gutwara abana ngo abahindure imbata, cyari ikibazo gikomeye. Avuga yafashe umwanzuro, avuga ati ndabatwara bazankorera. Abareba barimo gufata hano, areba ko bafite n'imbaraga, avuga se ubundi ububwana afata gutyo, ububwana buzabasha gukora ngo bunyishyure, buzagere ku mwenda uyu nta mbabazi zari zihari. Arimo kubufata, arimo kugira gutya nk'uko bakandaga Yosefu bamugura ngo ajye gukora ububata, bajye kumuhindura imbata. Reba akababaro uriya mudamu yari afite. Ndavuga kurenganura. Mana kurenganure mu izina rya Yesu. Mana yandenganuye, nawe kurenganure mu izina rya Yesu.
haleluya, imana ikurenganure. Noneho nahishuriwe rero ninjira mu mwuka wera ndabibona, ndeba uriya mudamu imana gukorera ikintu kuko yagira ngo imwereke imbabazi za n'ubuntu bwayo bari aho nta wundi muntu wari, kandi bari hanze umwigisha umwishyuza nako ategereje gutwara abana ngo babe imbata. Buriya yabanje no kubibwira inshuti ze, aravuga ati uriya mugore umugabo we yarapfuye aranyambuye ariko sinamubabarira. Hariho n'abagerageza kumubwira bati wamubabariye ko atari wowe wabiteye, ko atari wari uwo mwenda. Aravuga ati ntabwo mbyemera. Hariho abantu bazi kwishyuza by the way, akakwishyuza nimugoroba, akakwishyuza mu gitondo, akakwishyuza yaramwishyuje agenda amuvuga ati none ubwo busa ubwishyu bwe nafata umwanzuro antwarira abantu. Ariko nanezerewe muri iri jambo ry'Imana, nawe ari kunezeza, haleluya. Umuntu w'Imana amaze kuvuga ati ngaho genda ugurishe wishyure, ahita ashyira ku isoko amavuta. Tekereza ibyishimo yari afite. Noneho naje kwibaza ukuntu yawe Bibiliya ntiyaherekanye aho bahuriye arimo kumwishyura, ariko nimubigerageze namwe mubitekereze mwishyire mu bwe. Reba uriya mupfakazi wari warashobewe, inzara yaramwiciye abana, umwishyuza ahari agiye gutwara abana ngo babe imbata, n'ibikomere by'umugabo we wazanye icyo kibazo mu rugo akagisigamo bimuri mu mutima. Mbuze umugabo none n'abandi bose, ariko none Uwiteka Imana ya Elisa inkora y'igitangaza, yomba we sinzi uko yamwishyuye, ariko nari gutumira abantu nkirengagizaho wenda akavuga bwira abantu baza noneho nkwishyure umwenda utazanavuga ko nawe uguha. Ariko ibyo wenda naba nishyize hejuru ko yamwishyura kose byari byarangiye. Imana ndabizi neza ko ikura abantu mu karengane. Turavuga ku kurenganura, Imana ikurenganure mu izina rya Yesu. Haramuhamagara amubwira ati ngwino rero noneho. Uriya mwishyuza yaje azi yuko aje gutwara abana, amubwira ati kabisa nta mbabazi ngiri bugira umupfakazi, ndamutwarira abana. Yaje azi yuko aje gutwara abana, hamubaza atarya ngurimo amafaranga ngaha cyangwa se ibyo bakoreshaga icyo gihe. Harabimubwira ariko abana ndabatwara. Aravuga atoya ntabwo uri bubatwara. Aravuga ati ntabwo uri bubatwara. Hari icyo Imana yakoze, haleluya. Hari icyo Imana yakoze, ntabwo uri bubatwara, ntabwo abana banjye bakibaye imbata. Ndamubwira yuko iyo wizeye Imana ntabwo abana bazaba imbata, ntabwo bazaba imbata z'ikibi, ntabwo bazaba imbata, ntabwo bazaba ibigori. Abana bawe niba barabashinganishije mu maraso ya Yesu, ntabwo umutungo wawe ntabwo uzawutakaza. Niba ufite n'ibyo watakaje, komeza wizere Imana. Uriya mupfakazi yari azi ko byarangiye. Abagabo umugabo we yari yarapfuye, ideni ryari rihari, abaturanyi bari babizi. Urumva wenda habayeho n'imanza, niyo hatabaho n'imanza ari ukumuvuga umugabo avuga ati uriya mupfakazi natama amafaranga yanjye reka nkoresha amafaranga nibwo tubyumva neza, ndamutwarira abana byarangiye, sinzamubabarira, sinareka ibyanjye. Hari amagambo muri ako gace bari batuyemo akomera uriya mu mama. Abantu bakaza kumushungera, abandi bakaza kumukomeza. Niko abana b'abantu bameze. Bamwe bazaza bagushungere, abandi bavuga icyo kibazo ni wakiteye, abandi bazaza. Ariko niba usenga Imana ya Isirayeli ikuvane muri ako karengane, kurenganura. Ndavuga kurenganurwa mu izina rya Yesu muri uku kwezi. Imana ikurenganure, Imana iguhe ibyo kurya niba utabifite, Imana iguhe ibyo kwambara niba utabifite, Imana igusubirize icyo cyifuzo cyawe. Wararenganye, wararenganijwe. Hari kurira kwa umuntu nijoro, gaca mu gitondo impundu zikavuga. Mu gitondo kimwe muri kariya kababaro, muri ya rugamba rutoroshye rw'uriya mupfakazi, abana bagiye gutwarwa ngo bajye kuba imbata iyo ngiyo kubera uwo mwenda, muri ayo marira y'iryo joro, muri ako kaga, muri izo nduru, muri izo mvururu, muri izo ntambara utiteje, muri iyo ndwara yananiranye, cyangwa umwana wawe akunanisha akaratumurira aguteye igikomere, mu bibazo bitandukanye biri muri iyi si.
reba ijoro ry'uyu mupfakazi yararagarira abana be bagiye kubajyana ngo bahinduke imbaho. Reba none igitondo biravuze ngo kurira kwa umuntu gaca mu gitondo impundu zikavuga. Reba arimo gusubiza amavuta amaze kuboneka, amaze kuyagurisha, arimo gusubiza umwishyuza ibye abana be baraha bishi, kuko Imana yakoze igitangaza abana babireba. Imana yabwiye umuhanuzi yabwiye ngo injira n'abana bawe ku murongo wa 4 mukinge. Imana izagukorera igitangaza. Burya ganze mbabwira akantu, hari ubwo Imana igukorera igitangaza abantu baramenyereye kukubona mu kibazo, mu mwijima, mu ijoro, mukurira. Imana ikagukora, navuze ngo igitangaza cy'uriya mupfakazi cyari icye wenyine, kugira ngo Imana imwereke urukundo n'imbabazi zayo. Abandi bari bakisakuza bazi ko abana bagiye kugirwa imbata, ariko muri iriya nzu nabigereranya n'igitondo, hari umunezero mwinshi, kuko Imana yahinduye amateka mu kanya gatoya. Umupfakazi ava mu mwenda arawishyura. Kandi ikintu nkunda uriya mupfakazi, ubwo nanjye mvuga iri jambo, wizera amagambo y'Imana, kuko yizeye umuhanuzi. Nubwo yari mu kababaro, nubwo yariraga, icyo umuhanuzi yamubwiye yaragikoze. Ijambo rya mbere umupfakazi ntiyazuyaje kumva icyo umuhanuzi amubwiye mu buryo bwo gutira ibikoresho. Yaramubwiye ngo ufite iki? Aramubwiye ngo utuvuta duke. Aramubwiye ngo genda utire ibikoresho. Mupfakazi abwira mugende mu baturanyi mutire ibikoresho, mutire amasafuriya, mutire amadomoro apfumuye hejuru nk'ayandi bajya bashyiramo inyanya, mutire ingunguru, mutire bya bipira bashyiramo amazi bareka, mutire ibisorori binini, mutire gusa. Ijambo rya mbere rigira ngo nakundiye uyu mupfakazi, nagira ngo musubizamo imbaraga muri ako karengane ntazi, wowe ukazi ko mu mutima wawe. Ntabwo yavuze ngo yadatira ibyikize, ko ntaho bihuriye n'umwenda. Irisamenye ko umudamu afite utuvuta dukeya, nawe hari icyo ufite. Yabwira abantu ngo ntukihebe ugihumeka. Niwumva umwuka wagisohoka ujye uvuga ngo ndacyafite ibyiringiro. Keretse umwuka washizemo wapfuye, ibyo ntabwo ubizi waranye. Ariko niba nubyuka ugasunika umwuka ukumva uragiye, ukawusubizayo ukumva uracyahumeka, jya ukomeza ibyiringiro. Haleluya. Uyu mupfakazi rero ntabwo yazuyaje, nawe wizuyaze. Niba ndimo kuvuga hejuru yo kurenganurwa muri icyo kibazo, wizere ijambo ry'Imana ko Imana ishoboye kukuvana mu karengane kakuruhije, mu ntambara zikomeye Imana yakuvanamo. Ntabwo yaje no gutira ibintu, ntabwo yaje mu gukurikiza ibyo umuhanuzi w'Imana amubwiye, ibyo umuhanuzi w'Iteka amubwiye. Ntabwo yaje, yaragiye aratira. Ijambo rya kabiri, yumviye umuhanuzi. Jya wumvira ijambo ry'Imana. Turimo kuvuga kurenganurwa, izere Imana. Nta bundi bufasha dufite, nta bundi butabazi dufite tukuzaniye, nkuzaniye ijambo ry'Imana ryo kurenga. Wararenganye, wowe n'ibibazo, ariko umva ijambo ry'Imana. Umva mugenzi wawe, umva inshuti yawe, umva mwene so amaze guhura n'umuhanuzi w'Imana amubwiye ikibazo. Jya ugenda ubwire Imana ikibazo cyawe. Turahari nk'abakozi b'Imana, turahari kugira tugufashe gusenga. Twagiye tubona Imana igenda yunamura abantu mu bibazo bikomeye binyuze mu mbaraga zo gusenga, binyuze mu mbaraga zo kwizera, binyuze mu mbaraga zo kugira ibyiringiro, binyuze mu mbaraga zo gusobanukirwa ijambo ry'Imana ko ari ukuri. Niba unteze amatwi unyumva, ndahangana n'icyo kintu kigushyira mu karengane. Niba ari n'indwara, twizera Imana ishobora byose ko yayigukuraho. Niba n'icyo kibazo n'uwo mwenda ufite, twizera Imana yuko Imana yagukuriraho.
wizuyaza kwizera imana, witindiganya kwizera imana. Ufite icyo uracyari umwana w'Imana. Niba ukiri mu gakiza, niba ukiri mu buntu bw'Imana, humura, Imana ishobora kukuvana muri ako karengane. Ndimo ndigisha kurenganurwa. Uyu mupfakazi yararenganuwe. Ndagira ngo mbabwire yuko turi mu bihe bya nyuma. Nta muntu wari uzi ko dushobora kumara amezi 2 turi mu nzu. Ibi ni ibihe bya nyuma byadutunguye. Ubwo rero turi mu bihe bya nyuma, kambwira cyane cyane abakozi b'Imana barimo kunyumva. Hari abadukorana umurimo w'Imana, hari n'abagenzi bacu ingingo za Kristo mu mpande zitandukanye. Kambabwirira ijambo, ikintu dusabwa muri ibi bihe, kuko ibibazo birahari, intambara zirahari, imivurungano irahari mu mitwe y'abantu, akarengane kari mu mitwe y'abantu k'ibintu runaka bitandukanye. Ikintu bidusaba nk'abakozi b'Imana nasengeye ni ukongera amasengesho. Abavuga ubutumwa, abashumba, intumwa, abahanuzi, ikintu dusabwa ni ukongera amasengesho. Elisa yari ahari nk'umukozi w'Imana wasigiwe umugabane na Eliya. Yagiye asubiza ibibazo byinshi. Hajya umuntu aza akabwira umuntu ikibazo kumva kiraremereye. Rero twebwe abakozi b'Imana biradusaba kongera amasengesho. Kuko umuntu azayabwira umuntu w'Imana ikibazo akavuga ati ibyo biragatsindwa ntabwo uzabikira. Oya, Imana yatugiriye icyizere, biradusaba kongera amasengesho kugira ngo natwe dukemure ibibazo. Kuko ngira ngo nangira kwigisha iyi COVID imaze kwinjira, natangiriye kuvuga hejuru imbaraga z'abarinzi. Tugomba kongera amasengesho kugira ngo, kuko reka mbabwire abakozi b'Imana, nitutongera amasengesho tuzananirwa. Nitunanirwa rero tuzananirwa gusubiza ibibazo by'abantu, kandi ikintu isi ikeneye ni ibisubizo. Niyo hatagira ikimenyetso kitubaho cy'Imana, tuzananirwa, tuzahinduka abanyedini, tunanirwa gukora umurimo w'Imana. Rero ikintu cya mbere gisabwa, ndimo kwigishwa muri iyi nyigisho Imana iyimbwira ngo nze kwibwira abantu muri uku kurenganura. Imana yambwiye ngo mbwire abagenzi banjye twongere amasengesho, ngo turi mu bihe bigoye. Uyu mupfakazi yari mu bihe bigoye. Iyo aza gusanga Elisa nawe ari mu bihe bigoye, nta kintu yifitiye, yaremputiye, nta jambo ry'Imana rimurimo, byari kuba nawe. Niyo mpamvu Imana yambwiye ngo mbabwire ngo twongere amasengesho. Haleluya! Twongere amasengesho abakozi b'Imana. Igisubizo gifitwe n'itorero. Twongere amasengesho kuko turi mu bihe bigoye. Ikindi kintu cya kabiri tugomba gukora, turasabwa gukorana n'Imana mu mbaraga zayo. Kamvuga itorero noneho muri rusange, abakozi b'Imana bagabura ijambo ry'Imana maze guhabwa iri jambo. Imana yambwiye ngo mbabwire yuko turi mu bihe bigoye, tugomba kongera amasengesho. Noneho muri rusange twese rero, ku kintu cya kabiri, icyo dusabwa ni ugukorana n'Imana mu mbaraga zayo. Kuko nitudakorana n'Imana mu mbaraga zayo, turimo guhura n'ibintu byinshi biduhinyuza, bitunaniza, bitwinjiza mu bibazo bikomeye. Icyo Imana isaba abakristo, natwe abakozi b'Imana twese, ni ugukora na n'Imana mu mbaraga zayo. Abatuzengurutse bakabimenya. Navuze kugukerensa ibintu by'Imana nka Esawu.
dusaba Imana dukoranire ijuru mu mbaraga z'ijuru. Haleluya. Dukorane n'Imana, umukristo korana, kuko ibyaha birahari, ibintu biza bihiga umuntu ngo bimwinjize mu karengane birahari. Mberuriye nkababwiza ukuri, ni korona yamaze kwinjiza abantu mu kwabazwa. Harimo n'abantu badafite ibyo kurya, harimo n'abantu imirimo yabo yahagaze yari ibatunze. Nk'abakristo rero birasaba gukorana n'Imana mu mbaraga zayo kugira ngo turindwe, tutazihakana ibyizerwa. Umva ko Pawulo yavuze bwira Timoteyo, aravuga ngo mu bihe by'imperuka ngo hazabaho ibihe birushye, abantu bazaba bikunda, bikakasa, byigenge, ngo bambaye ishusho yo kwera bakana imbaraga zako. Uzasoma iryo jambo uzabyumva. Rero igisabwa twebwe itorero kuwashumba Imana yamwe mbabwire ngo turi mu bihe bigoye, twongera amasengesho. Cya kabiri, muri rusange twese n'itorero dusabe gukorana n'Imana mu mbaraga zayo. Ubwo turi mu bihe bigoye, nk'uko ntanze urugero rw'iki cyorezo cyashize abantu mu bibazo, birasaba gukorana n'Imana mu mbaraga zayo kugira ngo tudatakaza kwizera Imana n'ibyiringiro. Tukavuga ngo niyo twakwinjira mu rupfu sibyo ko tutazapfa. Imana yacu ni Imana yacu ikomeye. Niba uyu mupfakazi Imana yamukoreye igitangaza ikamuvana mu karengane, ikamurenganura, nawe yakurenganura mu izina rya Yesu. Haleluya. Icya gatatu, turasabwa guhagarara mu muhamagaro neza. Nima kuvuga kudakerensa iby'Imana. Hari n'andi magambo menshi nagiye mvuga mbabwira ko isi irimo ibice bitatu. Abantu bizera ko nta Mana ihaba, ibyigenge bari aho ngaho. Ibyo tuzahura nabyo. Abasenga imyuka, abacweza, amahembe, abapfumu, ibindi bizera ibyo bintu byose nabo bari aho ngaho. Harimo n'igice cy'abizera Imana. Kandi ibintu bituzengurutse bishobora kuza mu kanya gatoya bikakwinjiza mu karengane. Niyo mpamvu bidusaba guhagarara mu mihamagaro yacu neza. Mwumve neza iri jambo ry'Imana bigisha kurenganurwa. Ibintu byiza biza bikikubita ku bantu utazi iyo biturutse ni byinshi, noneho bikakwinjiza mu karengane utari wabyiteguye. Nibisanga rero abakozi b'Imana turimo kongera amasengesho, bigasanga itorero turimo gukorana n'Imana mu mbaraga zayo, hepfo gatoya tugahagarara mu mihamagaro yacu neza kuri ibyo bintu bitatu. Iyo uri kumwe n'Imana, niyo hazi ibintu biremereye gute ntabwo ubyumva, ahubwo wumva uburemere bw'Imana. Iyo wizera Imana ntabwo ikigeragezo gisumba Imana, ahubwo Imana isumba ikigeragezo. Wareba Imana ukabona iri hejuru y'ikigeragezo, noneho ugakomera. Ubwo ni mu buryo bwo gukorana n'Imana mu mbaraga zayo. Niyo mpamvu Dawudi yarebye Goliyati, abandi bamutinye bari mu myobo, arebye ubunini bwe, atekereje n'ubunini bw'Imana n'ubugari bw'Imana. Wa mugani Dawudi yavuze ngo Imana ni ya. Yaramubwiye ngo wa Mufilisitiya utakebwe, uteye ingabo z'Imana ihoraho, uri muntu ki? Bisobanura yuko Imana ya Isirayeli yaramubwiye ngo uneje uducumu n'agacumu, ngo ngiye guteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'ingabo za Isirayeli asuzuguye umunsi. Aravuga ngo Uwiteka arakungabiza nkwice muci igihanga, kandi si wowe wenyine. Uyu munsi Uwiteka arangabiza Abafilisitiya, ndabagaburira ibisiga byo mu kirere ko mwasuzuguye Imana. Dawudi yarebye, abandi barebaga Goliyati bakabona ni munini ni mugari, bari munini bwe nuko yamenyereye imirwano champion, bakajya hasi mu myobo. Dawudi aje kubera ko yarazi ubugari bw'Imana, yari asutsweho amavuta, azi ukuntu yarwanye n'amadubu, azi ukuntu Imana yamuvanye mu karengane k'amadubu n'intare n'icyaragiye intama zase. Aravuga ngo uriya Mufilisitiya utakebwe,
gusuzuma ingabo z'Imana njye sinabyemera. Yarebaga Imana n'ubugari bwayo n'ubunini bwayo, akabona Goliyati ni nk'umubebe, ni nk'umwana mutoya. Kuko na Goliyati yasuzuguye Dawudi ngo sha haracyo baguza agira ngo n'undi muntu ukomeje, ngo yabona ngo n'umusore w'umugenda muke uri hagati y'imyaka 17 na 15, ngo sha ngo kunteranya abana nta ntwara afite. Haravuga sha agira ngo ndimba ati ngwino nkubagire ibisi ngo mukiye namwe mwizina ry'ibigirwamana bya Dagoni. Dawudi aba yabyumvise, aravuga ubwo uvuga Dagoni nkamvuga Imana ya Isirayeli mwizina rya Yesu iramvana muri aka karengane. Aka karengane ingabo z'Imana zirimo, aka karengane bari mu myobo. Uyu munsi Uwiteka arabavana muri aka karengane. Noneho rero gukorera mu mbaraga z'Imana bituma ikigeragezo niyo cyaba kikwegereye kikuri hafi. Ubugari bw'Imana wizeye n'imbaraga z'Imana wizeye, niyo mpamvu uriya mupfakazi yarazi Imana, kuko yaramubwiye ngo genda utira, ahita atira ako kanya ntiyazuyaza, ntiyatindiganya ngo se biragenda gute, ngo none se amavuta ataza, none se ngo watira kandi ajya ahita ajya mu nzara kinga. Imana ikora igitangaza kubw'imbabazi zayo. Noneho icyo ndimo kukwigisha kuri ibintu bitatu mvuze dusabwa. Cyambere abakozi b'Imana tugomba kongera amasengesho tugasenga. Ibi biza byitikura ku bantu biza bigasanga twuzuye amasengesho muri twebwe, harimo igicaniro. Ntabwo tuzabitinya ibyo bimeze nka Goliyati. Noneho muri rusange twese dusabe gukora mu mbaraga z'Imana. Ikindi cya gatatu dusabe guhagarara mu mihamagaro yacu neza. Munaza kukugisha inama sangira umukozi w'Imana. Kandi na Elisa nawe byamugeze, yatanze ibisubizo ariko nawe yigeze guhura n'ibibazo. Itorero kugira ngo twivane muri aka karengane, ibintu nibiza byo kuduhahamura tugomba guca muri ibyo, kuba dufite izo nzego mvuze. Kozi b'Imana kongera amasengesho, twese tugahuriza mu gukorera mu mbaraga z'Imana no guhagarara mu mihamagaro yacu, tuzatsinda buri kintu cyose kizaza kitwitambika. Uyu mupfakazi umwenda wari wamwitambitse, ariko aragenda avugana n'umuhanuzi ko yarazi umuhanuzi w'Imana. Elisa rero nawe yari yarahuye n'ibibazo, ariko yabaye umugabo mwiza wubashye Imana, akora umurimo w'Imana. Haleluya. Yari mu Isirayeli, ari amagare n'amafarashi ya Isirayeli. Ibibazo birahari, intambara zirahari, ibyo abantu b'Imana bahura nabyo birahari, ariko tumenye yuko hari intumwa n'abahanuzi. Niyo Imana ishaka irimo kuduhamagara ngo twongere amasengesho tubashe gusubiza buri bibazo. Uru runtu turusengere paka ntuzati paka igihe tukirukanye mu gihugu. Twegutinda, duhaguruke, duhamye ijambo ry'Imana, duhamye Kristo, duhamye Uwiteka ko ashobora byose. Yambwiye ngo genda utire. Nawe unyumva rero hari ikibazo ufite, nimo ndaguhanurira mu izina rya Yesu. Haguruka uhagarare, uhangane nacyo. Senga Imana, wizere Imana, ugire ibyiringiro, kiravaho mu izina rya Yesu. Ko twabonye natwe bivaho. Nibidutekereje ko nabyo Imana izabidushura bizava. Ntabwo twanyuze ahantu hatworohera, ariko twabonye Imana igenda iduhindurira amateka narabibabwiye. Rero nagiye ngo Imana iguhindurira amateka nk'uko yavanye mu karengane uyu mudamu. Elisa nawe yahuye n'akarengane, ariko Imana inamukoresha arihangana, hanje aratsinda. Reka tujye mu Bami ba kabiri, tugaruke inyuma mu bice 2 n'umurongo wa mbere. Abakugaya bose hari bategereje ko ugiye kunanirwa, bagiye kuza bakwikubita imbere. Kuriya mupfakazi Imana imaze kumukorera igitangaza, kuko yavuze ngo amavuta yagurishe asigaye gutungana n'abana bawe. Ni ukuvuga ngo nta kibazo cyongeye kuba muri urwo rugo. Yararenganuwe. Imana rero nirenganura abantu kurusha n'abandi bantu. Reka dusome iyo mirongo timanuka twirukanye turebe. Bice 2 duhere ku murongo wa mbere. Yazamurwa mu ijuru. Uyu muhanuzi nawe yabanje guhura n'ibintu bisa naho bimugoye, ariko arakomeza
igihe Uwiteka yenda kuzamura Eliya ngo amujyane mu ijuru, yego amujyanye muri serwakira. ngo igihe Uwiteka yendaga kujyana Eliya amujyane mu ijuru, Eliya ahagurukana na Elisa i Gilugali. Eliya ahagurukana na Elisa i Gilugali. Tuvuye ku mupfakazi tugiye kuri Elisa. Eliya abwira Elisa ati, guhagarara mu muhamagaro wawe neza uzasubiza ibibazo byinshi byananira. Abantu ntibabizi, abazana Imana ntabwo babizi, ariko twe turabizi ko Imana ari Imana irenganura. Mwabizi inyuma ku muhamagaro wa Elisa uko Eliya amusanze ahinga afite ibimasanje amutera umwitero amukurikira, ariko hirya reka twizira ahangaha. Komeza usoma. Eliya abwira Elisa ati, Eliya abwira Elisa ati, ndakwinginze sigara hano, ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Beteli. kuko Uwiteka antumye i Beteli. Elisa aramusubiza ati, Elisa aramusubiza ati, nkurahiye Uwiteka, nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe, uhoraho n'ubugingo bwawe, sinsiga. sinsiga. Nuko baramanukana bajya i Beteli. ntihazagira ikintu na kimwe kikujijisha ngo kikuvane ku Uwiteka. Uriya mwenda wari ukomerera umupfakazi, ariko yakomeje kwihambira ku Uwiteka. Niyo mpamvu atagiye mu bapfumu. Ntukajye mu bapfumu, ntukajye gupfumuza. Jya ufite Imana yawe mu izina rya Yesu. Uriya mugore yagannye umuhanuzi. Hano rero na Elisa nawe yari ari kumwe na Eliya, ari umugaragu we. None yari Imana yenda kumujyana, bagiye bakigenda aramwinginga ngo asigare he. Twihute ma, ntaza gutwara umwanya munini. Bagezeho n'abahanuzi b'i Beteli baza. Garuka haruguru, ngo yanze gusigara he i Beteli. Eliya abwira Elisa ati, Eliya abwira Elisa, ndakwinginze sisigara hano, sinsigara hano. ndakwinginze sigara hano, Twongera amasengesho abakozi b'Imana, ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Beteli. kuko Uwiteka antumye i Beteli. Elisa aramusubiza, Elisa aramusubiza ati, nkurahiye Uwiteka, nkurahiye Uwiteka n'ubugingo bwawe, n'ubugingo bwawe, sinsiga. sinsigara. Nuko baramanukana bajya i Beteli. Nuko baramanukana bagera i Beteli. Bagezeyo, Haleluya. Bageze i Beteli, abana b'abahanuzi abana b'abahanuzi bari babihishuriwe baza gusanganira Elisa. baca intege Elisa, baraza baramusanganira, baramubwira bati, bati, aho uzi ko uyu munsi aho uzi ko uyu munsi Uwiteka agiye gukuraho shobuja. Uwiteka agiye kuwukuraho shobuja. Arabasubiza ati, ati, ye ndabizi ni muceceke. ariko nimuceceke. Elisa yarafite ikintu arimo gushaka kuri Eliya. Dufite ikintu dushaka kuri iyi Imana yacu. Haleluya. Nubwo turimo kunyura mu bibazo n'isa karengane mvuga na karengane ko mu buryo butandukanye. Ushobora kuba uri mu mwenda byakubereye akarengane, ushobora kuba ufite indwara urengana warifuje bya, ushobora kuba umwana wawe yananiwe kwiga, ushobora kuba ufite umwana wabaye ikirara wakunaniye. Abantu baba bafite utuntu Satani abagabaho ibitero mu buryo butandukanye. Aha rero Elisa nawe yari afite ikintu ashaka. Dufite icyo dushaka kuri iyi Mana. Aha nawe uzamubwira ngo uyu munsi shobuja aragukurwa, yanze gusigara hamwizirika. Turashaka kwengera amasengesho tukizirika kuri Imana ikadukorera igitangaza. Soma twumve. Kandi Eliya aramubwira ati, Eliya aramubwira ati, twirukane. Ese ndakwinginze sigara hano. Hano ndakwinginze sigara hanga. Uwiteka ntumye. Uwiteka ntumye ariko. Nabaramusubiza ati, nkurahiye Uwiteka n'ubugingo bwanjye sigara hano. Nuko bagenda. Bamanuka Yeriko. Bageze Yeriko. Abana b'abahanuzi b'i Yeriko. Basanga Elisa. Baramubaza bati, aho uzi ko uyu munsi agiye gukuraho shobuja. Uwiteka ari gukuraho shobuja. Arabasubiza ati, ye ndabizi. Nibakubwira ngo ufite ikibazo, nibakubwira ngo ufite iby'urwanira, uvuga ngo ye ndabizi, ariko ufite icyo ugambiriye ku Mana yawe, ufite icyo uzakura ku Mana yawe. Elisa yari afite ikintu agambiriye mu mutima, abandi baramubwira ngo bahara gukurwaho se uracyamukurikiye we, uracyakurikiye Imana se ikumariye iki kwigiye kuguta ko yagutaye. Kibihora ati ye, ubabwira ngo ye ndabizi, ariko ni muceceke. Haleluya. Niba ufite ikibazo gikomeye, abantu bakaza kuguca intege, ubabwira ye ndabizi, ariko ni muceceke. Jibacecekesha ntukabemerere. Niba guca intege ntubyemere, komeza tugende twihute. Eliya aramubwira ati, ndakwinginze sigara hano. Uwiteka ntumye kuri Yorodani. Nabaramusubiza ati, nkurahiye Uwiteka n'ubugingo bwanjye
sinsigara nuko barajyana bombi baragenda bombi maze bakurikirwa n'abahanuzi hakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50 bose baragenda bahagarara kure bahagarara kure aho bitegeye aho babitegeye ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahagarara haleluya Eliya yenda umwitero we arawuzinga awukubita mu mazi ya Yorodani yigabanyamo kabiri amwe ajya kwayo arandi ukwayo bombi bambika bombi inde na Eliya na Elisa kandi uw'Imana igiye gutwara ninde Neri Elisa yamuhayeho karamata nuhura n'ibibazo urumva abana none barahagaze baramwitegera bareba ibibazo niba kwitegera mu kibazo runaka ufite nimo ndigisha kurenganurwa ngo hari kurira kwa umuntu nijoro bwaca mu gitondo impundu zikavuga kureba umupfakazi impundu zaravuze kwa Elisa nawe impundu zaravuze kuko naza gusigara gutyo komeza twihute dusoze bageze hakurya ya Eliya byari bikomeye abwira Elisa ati bageze hakurya ya Yorodani Eliya abwira Elisa ati abantu barabitegeye abana banuze bavuga tuza kureba ubwo yambutse Yorodani kandi Imana igiye kumutwara turaza kubona ukuntu Elisa ari bugaruke hari ibibazo biri aho ngo bajya Eliya abonye Elisa yamukomeye ndimo ndabigisha kurenganurwa bya mbere bituruka ku Mana ntukizera abana b'abantu jya wiringira Imana yawe izakurenganura Kristo umwana w'Imana araturenganuye natwe twari twaraguzwe turi imbata z'ibyaha zibiboze kuko Pawulo yavuze Kristo ajya ku musaraba turarenganurwa nagira ngo mbabwire nubwo utaragera mu bisubizo wenda ariko humura uzarenganurwa komeza wizirike kuma komeza wihambire ku Mana yawe komeza ukunda Imana yawe ongera amasengesho korana n'Imana mu mbaraga zayo mu izina rya Yesu guma mu muhamagaro icyubaro cy'Imana kikuzenguruke bambuka Yorodani bakiri kumwe yanze gusigara Yeriko yanze gusigara Beteli yari ategereje gusingira igitangaza nawe ntuzemere kurekeraho utaragera ku gitangaza cyawe ntuzemere kurekeraho utaragera ntuzareke amasengesho utareka igitangaza cyawe ntuzareke kugisha inama abakozi b'Imana b'abanyambaraga utaragera ku gitangaza cyawe komeza twumve noneho bageze hakurya abonye yamukurikiranye Eliya abwira Elisa aramubwira ngo saba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanywa nawe noneho atangiye kumubwira ibyo yari yamuhishe saba icyo ushaka cyose ntaratandukanywa nawe ndagira ngo umubwire yuko iyo wihambiriye ku Imana wegereye igitangaza cyawe iyo wihambiriye ku Mana yawe wegereye igitangaza cyawe Elisa aramusaba ati ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane icyakora haleluya numva nanyigukurwaho bikubera bityo ariko nutambona siko biri bube nkunda ahantu ngo bakigenda bakiganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya nuko yari yajyanwa mu ijuru na serwakira haleluya Elisa yari yasabwe kumutumbira ngo abibonye muri serwakira akomeza aratumbira komeza utumbira Imana muri ibyo za serwakira hamagara y'amafarashi y'umuriro yari aza kubatandukanya hagati urumva ahantu hari za serwakira byaraje birakubita hari impinduka ariko Elisa arakomeza arareba muri ibyo bimeze nka serwakira nawe tumbira ntugacogore nagiye gutandukanywa n'umuhanuzi komeza aratumbira mu izina rya Yesu n'ubu ngo bahuri wenyine mu cyumba cyawe nta mushumba urimo kubona nabyo ntibiguca intege ni amateraniro tumbira mu izina rya Yesu hari ikintu cyadutandukanyije n'amateraniro ariko komeza utumbire mu izina rya Yesu Eliya ngo arakomeza Elisa aratumbira arareba ngo ahanga amaso Eliya kuko nicyo yari yabwiwe Elisa abibonye agenda ataka ati data wabera Isirayeli amagare n'amafarashi ngo niyongera kumubona ukundi haleluya ngo maze afata umwambaro we
awutanyaguramo kabiri. nimwumva aha hantu mwibuke ko n'abahanuzi bareba, mwibuke ko uriya mupfakazi bamureberaga bashaka gutwara abana be ngo babagire imbata. Mwibuke ko arimo kureba Elisa bamubujije ngo se ushaka gukurwa abana ntiyareme, yamuremeyeho gusa yamukurikirana. Hanje noneho baratandukanye baravuga he tuze turebe ukuntu babigenza. Komeza usome tujya gusoza ijambo ry'Imana. Ngo yafashe iki? Yafashe imyenda yari yambaye, maze afata umwambaro we, yafashe umwambaro we awutanyaguramo kabiri, atoragura umwitero wa Eliya, Eliya atayasubirayo, arahindukira asubirayo. ageze ku nkombe ya Yorodani. Haleluya. Ngo afata umwitero wa Eliya, Ku nkombe ya Yorodani ageze ku nkombe ya Yorodani, arahagarara barimo baramureba, yenda wa mwitero Eliya yataye awukubita amazi. aravuga ati, yari yabonye uko Eliya bigenza, awukubita amazi. Uwiteka Mana ya Eliya, Baravuga ngo Uwiteka Mana ya Eliya uri hehe? amaze gukubita amazi, yigabanyamo kabiri, muceceke mwumve n'ibintu bitangaje. Amazi nayo yigabanyamo kabiri, aramwumva amwe ajya ukwayo, ayandi ukwayo. wa munyantege Elisa bavuga ngo turebe shebuja nta mukuru uko bigenza. Yorodani yafatanye turebe ukuntu ari bugaruke, Yorodani yafatanye turebe uko Benaya azahanyura, Yorodani yafatanye turebe uko kiriya kibazo azakikuraho, Yorodani yafatanye. ni bya bintu bitandukanye biriya birimo wa mwenda ushaka kugushyira mu bubata, banki igiye kumutereza, turareba uko biri bugende. Humura, hirya y'ibyo hari urundi ruhande Satani atazi, hari ikindi gitangaza kigihari. Hakurya ya Yorodani hari igitangaza gihari. Yashyikiriye umwitero we. Nukomeza kongera amasengesho, nukomeza kwizera Imana n'abahanuzi ba mu izina rya Yesu, uzagera ku gisubizo cyawe. Ngo akubise Yorodani iratandukana. Yehudi Elisa arakaramuka, none Elisa nawe arambuka, maze abana b'abahanuzi b'i Yeriko, haleluya, abana b'abahanuzi b'i Yeriko bari bitegeye Eliya. Elisa bamubonye baravuga bati umwuka wa Eliya uri muri Elisa. baza bamusanganira, bamwikubita imbere, baramubwira bati rekera aho, abagaragu bawe turi kumwe nawe. Ngo bamubonye bamwikubita imbere, babandi bavuga ngo reka turebe shebuja nta mukurwa uko biri bugende. Bamaze no kwambuka Yorodani yafatanye, turaza kureba noneho Imana imukoreye igitangaza. Imana igukorera igitangaza, ndimo ndigisha kurenganurwa. Haleluya. Nababwiye yuko mu muhamagaro nari ndimo nageze aho inzara iranyica nkajya ntungwa n'amabombo. Nabonaga icyayi cy'icumi nkagura bombo, ngahekenya nkagotomera amazi muri uwo mutobe ukiri mu kanwa kugira ngo amazi yo kusharira. Burya iyo umuntu ashonje akanywa amazi biramusharirira. Ibyo nabonye nabyo. Imana yatuvanye mu karengane nawe kurenganura. Inzara yaratwishe hano muri Nyagatare nabibabwiye. Bakundwa bene da, mudamu wanjye akajya ajya gusenya, mfite abana b'indahekana akambuka umuvumba, akajya gusenya mu mafamu, tutagira amafaranga, twarabuze amafaranga, inzara yenda kutwica, twaratereranywe. N'abayobozi bakaza kubaza umudamu ntagiye, n'abakristo dusengana bakaza kunca intege. Bamwereka inzara izakwica, umugabo wawe bakanyita amazina, ndwana n'umuhamagaro. Navuze ngo abaguciye intege, abagusetse bazagaruka bakwikubita imbere. Abana b'abahanuzi baraje bikubita imbere ya Elisa, babonye igitangaza Imana ikoze. Uriya mupfakazi Imana imaze kumukorera igitangaza, ntabwo ndi bujye mu bintu byinshi ndavuga kurenganura. Babonye umugore yishyuye umwenda, kandi yabwiwe nuko amavuta yagurishijwe amafaranga asigaye azamutungana n'abana be. Igisubizo kiba kirabonetse, urugo bararugenda, baravuga bati Imana y'uriya mupfakazi ishimwe. N'aha ngaha abana b'abahanuzi baraje bikubita imbere ya Elisa. Baguciye intege, ibibazo byaguciye intege, ariko ijambo ndimo kuvuga ni ukurenganurwa. Uku ni ukwezi ko kurenganurwa. Ugomba kumenya kwiburana. Uriya mupfakazi n'ahandi hantu yagiye yasanze umuhanuzi, nawe sanga Imana yawe. Nibyanga usanga abakozi b'Imana barahari, ubagisha inama. Hari abagabo beza Imana yashyize mu isi, bafite
inama z'ubwenge bazakugira inama, kazamuka kava muri icyo kibazo, bakagusengera uwo mufumo bakawugutura. ushobora kuba uri mu muryango utishimye utanezerewe, ariko haracyari Imana. ushobora kuba uri mu kazi utishimye, haracyariho Imana. ushobora kuba ufite umuntu ukureba ikijisho, haracyariho Imana. ahari kurira kwa umuntu bwacya mu gitondo impundu zikavuga, niko muri Zaburi havuze, iryo joro warize amarira yawe Imana irayumva. turigisha rero ko turi mu kwezi kwa gatanu ko kurenganurwa. tuzarenganurwa rero tunyuze hehe? icyambere ni ukongera amasengesho. uko ibihe bigenda byihinduriza, natwe twongera amasengesho nk'abakozi b'Imana kugira ngo tubone icyo tubwira abantu. icya kabiri noneho dusaba Imana iduhe gukorera mu mbaraga z'Imana, kuko nitudakorera mu mbaraga z'Imana tuzanamuka vuba tuve mu byizerwa, kubera yuko hari ibintu bigenda bihinduka bizanira abantu kubabara, gukomereka. ari ibikomeretsa byinshi, ibintu byarankomerekeje ariko ndihangana, ndakomeza nikomereza ku Uwiteka. ikindi nababwiye ni uko tugomba guhagarara neza mu mihamagaro. twarahamagara, turi abakristo, turi abana b'Imana. hagarara kigabo. Elisa ahagaze mu muhamagaro arihangana, ibintu biramuze, abantu baramuzengereza, baramuca intege, ariko aranga yizirika kuri Elisa kugira mukureho amavuta. nawe rero izera Imana yawe. ahubwo muri iki gihe nabwo dukwiye kwizera Imana cyane, tugahagarara tukava kandi buriya karengane hariko umuntu nakishyiraho, niwumva byaje uvuga uti Imana irahari, ubipinge bizajya bikuva imbere. ntuzagereranya Imana n'ikigeragezo kiguhagaze imbere. Imana irakiruta, Imana irakomeye, Imana igukundira komeye. ndagira ngo rero soze mvuga ngo ababonye uriya mupfakazi ari mu mwenda, abana bagiye kuba imbata, Imana yamuhinduriye amateka, bagiye kubona yishyuye umwenda, abana be bakomeza ubuzima, bararya barahaga kubera Imana. ndagira ngo mbabwire abaciye intege Elisa bavuga ngo Yorodani irafatanye, kishyize hejuru, reka turebe. muri ibyo bigeragezo nahuraga nabyo, nahuraga n'abambwira sha wishyize mu kaga kujya muri biriya bya kirokore, niba uzaba ikintu uzahuriramo. ariko Imana igihe kirageze ngo aba bagaruke bakwikubita imbere, batangare bavuge ngo Imana ni Imana. rero bakundwa bene data, tuzakomeza kuganira. twavugaga kurenganurwa, Imana ikurenganure. niba ari umwenda urimo, Imana ikurenganure. niba ari indwara urimo, Imana ikurenganure. niba ari intambara urimo kunyuramo, Imana ikurenganure. niba ari umuryango wavurunganye, Imana ikurenganure. niba ushaka inkwano utarazibona, Imana ikurenganure zigwe. ibyo byose Imana yabidukoreye, dushima Imana. niba wumva wisuzugura, umaze kumvira ijambo, uvuge ngo shubijwemo imbaraga, ngiye guhaguruka nambara imbaraga nk'izikizo, Imana ikurenganure. niba waragize agahinda, warahuye n'ibikomere, Imana ikurenganure. niba warahuye n'abantu bakubabaje, Imana ikurenganure. niba warababaje abantu, nawe usaba imbabazi, Imana turashaka ko iturenganura. niba urimo kunyura mu ntambara zitandukanye, Imana ikurenganure. Imana nkora ikurenganure. niba yarakoresheje Elisa mu gihe natwe, Imana irimo iradukorera. mvuga ngo Imana ikurenganure. Imana irenganura umuryango wawe, Imana irenganura igihugu cyacu mu izina rya Yesu. korona virusi ivemo, Imana iturenganure mu izina rya Yesu. iki cyorezo cyaduhagarikiye amateraniro, Imana iturenganure. ikidukuremo, twongere guterana, kituvire mu gihugu mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imana yabaho umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Imana yarandenganuye, iranshakira. Imana yarandenganuye, iminkwano ntanka ngira. Imana yarandenganuye iminzu mu mujyi wa Nyagatare nta mafaranga ngira. Imana iranyubakira, ifite uko ibigenza. Imana yarandenganuye, impa abana iranshira bigisha. Imana yarandenganuye, nkomeza mu muhamagara wayo sinagwa. Imana yanjye ikurenganure. Imana yarandenganuye, impa n'umubiri ubyibushye, nari morose inzara yaranyishe. Imana yarandenganuye, yirukana inzara mu rugo no mu bana banjye. Imana yarandenganuye, mu karengane n'indimo abantu bansuzugura, nagira ijambo mu bantu. none Imana impa ijambo, nanjye mbona ngize ijambo mu bantu. Imana yarandenganuye, isukaho amavuta, ngira igikundiro
mbona ubwiza bw'Imana. Imana ikurenganure. Imana yarenganuye Elisa, Imana yarenganurira umupfakazi, nawe kurenganura muri iryo deni mu izina ryayo. Imana yagiye indenganura kenshi ndabibona, nawe Imana ikurenganure. Oh haleluya. Imana yarenganuye sinagwa mu ntambara muri genocide. Imana iramburira ngo mpunge njya kwihisha imyaka 4 mu gihugu cya Uganda. Imana yarandenganuye sinapfa. Imana yarandenganuye umuryango wanjye urarimbuka, ariko jyawe ndasimbuka Imana iramisha. Imana yarandenganuye mu miryango ayo navukagamo kera, baraterekeraga bakagira za ryango. Ntibuka igihe kimwe bagiye gukora ibyo bintu byo guterekera, bavuze ngo tujyeyo, ndanga. Imana yampamagaye kera ntabizi ndi umwana, ndavuga ngo njye ntabwo ndi bujyeyo. Papa aravuga ngo araza kuntwara nijoro sinziri, ndamubwira ngo nakumvise ndi burare mu rubingo. Icyo gihe naraye mu rubingo rw'inyuma y'inzu, naje kubimenya maze gukizwa ko Imana yampamagaraga kugira ngo no kujya muri ibyo bigirwamana be kujya kundahiza indahiro yawe. Mu bana benshi Imana imvanayo, mfite ibintu byinshi nababwira nagiye nyuramo, niyo mpamvu nyiriho. Barumuna banjye barabatemye muri genocide, imiryango yanjye Imana iramburira ngo no kuzamuka. Ndi hano mu Mutara agambwa ngo ninambuke no kugira ya ruguru n'ibyago bijya. N'irindi somo. Imana yarandenganuye. Imana yarandenganuye, Imana ikurenganure. Haleluya. Imana yangiriye neza, ndayibashimiye. Imana yarenganuye Hana, imuvana mu gisuzuguro cya Peni na mukeba we. Imana yarandenganuye n'umuntu acyayiringira. Rero reka ndekera no gutwara umwanya munini. Imana ikurenganure. Niba uri imfubyi, Imana ikurenganure. Imana yankoreye ubukwe ndi imfubyi, nta muryango mfite umagaze inyuma. Imana irabikora ndabibona, mfite ibihamya byinshi. Imana ikurenganure. Imana yarandenganuye. Yigisha umudamu wanjye ava mu mwaka wa mbere segondari agera muri kaminuza, tutagira amafaranga, tutagira n'amafaranga 100, ariko Imana yaramwigishije arasoza. Imana ikurenganure. Iteka iyo mpamya mbagira ngo meshe Imana yanjye icyubahiro, ngewe njya hasi mu mukungugu, hasi kunyenyekea, Imana ishyirwa hejuru. Rero reka ndekera aho ngaho, nkunda guhamya kandi ngira ubuhamya bwo guhamiriza Imana ibyo yankoreye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Kurenganure muri uku kwezi ko kurenganurwa, uzasohokemo umeze nk'umuntu umeze nk'izahabu ivuye mu ruganda, maze ujye uhamya ibyo Uwiteka yagukoreye, kandi ntuzishyire hejuru icyoro kibi cy'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Nimwongere amasengesho, nimuhagarare neza mu mihamagaro yanyu, mureke dukorane n'imbaraga z'Imana, nibwo tuzatsinda, kuko isi nayo ifite izindi mbaraga zitabaza abantu igitugu, nibwo tuzarenganurwa. Data mwiza w'icyubahiro, nzi kuri Imana ishobora byose. Mana nawe ugeragoye imigambi yawe. Wabwiye umugaragu wa Abrahamu ngo Imana ishobora byose ajya agendera mu gukiranuka kwawe. Ayi Uwiteka Mana yanjye nkorera, hari abantu benshi barimo kunyura mu karengane k'imbaraga z'umwijima. Kristo nicyo cyakuzanye unyura ku musaraba. Ndakwinginze kugira ngo urenganure buri muntu wese uzumvira ijambo rizamusubizemo imbaraga. Abari bacogoye bariraga, Uwiteka Imana wahoze bahinduka ibitwenye, amarira yabo ahinduka ibitwenye. Ku ijambo ryavuze ngo hari kurira umuntu nijoro bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Kurira mupfakazi impundu zaravuze, kwa Elisa impundu zaravuze, n'iwanjye impundu zaravuze. Reka Nyagasani n'undi wese unyumvise, Mwami urimo kurira, yizere kuri Imana, muhindurire amateka impundu zivuge. Ndagushimye, ngwaye icyubahiro kuri Imana, kandi umva gusenga kwanjye. Wavugiye mu muhanuzi Yeremiya uravuga ngo uri Imana ifite imibiri, nta kintu na kimwe kikunanira Data wera. Ndagushimye rero Mwami wanjye ko wumvise gusenga kwanjye, kandi iri jambo urishyigikira mu mitima yacu, rigumemo iteka n'iteka, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha kandi ibarinde, ibahoze, ibarenganure.